challenge of hip hop kumagare yacu ayabo no bushkwange na turi mbiheru heru cocksniff nari magu ya mashiranze bya mazuru bipipe bitumbye gifu business nigga nari mbanchecking off mugi pandi bake osashira busta kuri gitandatu nifusho indayiberewe ifungu teshu kusaba kumenya impamvu mashini gani mu birere kine risk ariye nariye nanjye narabyemeye yakotinze namuriye boxi arekura vuba mumbyijisha kubitane muri plafon banirambije hido winigera ku isoko ifinansa amashuri y'imfubyi mwadusigiye ibihe turimo ni feki igise kirabanze nka minyoni wakibaza iby'ino minsi twaciriye amarozi twari abagomba gupfa biranga dupfuka imisatsi bongeye kumbona mbarenze ubunyendaro uruhande rwagati umusore zikimyira kiredukira ku ifeki big down izirikishije usb kepa nka zimwe za rebo biyografi ndeba ku gihe Al Capone ni hiringi chicago sicilian airport fatura ndakarambu na passport suti bicyane iteye tresheri ku bipure by'amagoldi nakangaramye mu sanduku niga bavuga ko ducoma yeme turitwika mundyanira inzara mwongorera n'ubusutwa ibiduca kimena imwe muduharetika tubika imyaka special muri solitude dukonje ubuzima bwacu ni amasaha arindwi kasete video passion of christ agahinda nk'amarira mu muti w'ikaramu hieroglyphics imyandikire slang ingendo umwana w'ibice ndakubatije amen ubuzima ni indaya ukwayo nimva ni umufariso ubuzima ni agahinda kambamo amaraso yanduye nahise nonura keo zihiri nguheraho inkota ishinze kunda bapfuye nagupfunda ipeso utarumva impande zose utera ijisho wirinde ibikunukira ubanje kuvunikira umwobo Life's a bitch, nigga. Uru umugambanyi nawe washyira ivangurizi iyifusha ryawe riranshishaho mbere gituma ujisho nta kuntu nagwigira ariko inzara yawe ntiyaripfunwe mupfana iki n'iziko ushinjwa bimwemenya muri manga ambere wagandaguye Saddam Hussein umukura ku bintu uyongoza mirenge atunze utinka kunyaga umurya avanse uri gatiki wamase wamposhaje ugacisha amakebo zimuri indaya mbundiriye usa n'uwansiritse urakamesa indoto narindi wa kera zabaye iyanga uramenyera navutse nitetera umbeshe ugera unyereka jaina mpindurwa ingegera ubinga gari zirangera imigera ngo tough kings ntiyemera ari ubusutwe bahembera uzimura afite duneje urwikekwe ndi mu gicucucucu cy'urupfu nta miryohere maskini wo muri asa street abandi ugize macisi ingoma n'inkindi wahinze ikijura nyaze unsize budake diro wankinnye waneje abaswa bamvuga amazimwe nshinjwa itabi n'urugomo abapede bambiraho indimwe bambone napowe si ukuvuga urupfu zirukaza kandi nyirika n'imikabi yaratanze umurosi kumani kwa gitangaza nyabakiko dawidi nzi ari uw'ibigango wahangaye na goriyati akamumena imanga gitavurensi ngo nta rubanga nimwarya kawunga ahari mwatumba nke ryomora kisi jana mu ikuzimu ujya wumva nazwe niruka kasomye muri minsi zo guteteshwa ubwo buntu bubongoza nibwo bubatera gukunda abakobwa yameze amenyo shori ntuyo kura ukani utabona muhimbajwe no kumira gusambaye iminja byo ngo ni ibyanyu burarata ubukwerere ubuvugizi na za kaminuza imizingo ya kera yegejwe yongo muyoboke tayi francese basore sinabahana mu majya baduga byumva uru nyesipira mbarazi kapote niyo promosiyo ya kamere zanyu it could then be sweeter life the beach depending how you treated how you might get missed iyi si n'inuri fuck the snitch you used to be that's the end with the motherfucking famine ubuzima ni indaya ukwayo nimva ni umufariso ubuzima ni agahinda kambamo amaraso yanduye nahise nonura keo zihiri nguheraho inkota ishinze kunda bapfuye nagupfunda ipeso utarumva impande zose utera ijisho wirinde ibikunukira ubanje kuvunikira umwobo inyama y'igisebe ntitabyiragabanwa ndahungabana iyo ducomera igara sinekana ndi kurya ikintu maniga mbarira amapapa nyiri ngo tabyita amateshwa since mille make me feel ya ni nk'imyako mayonezi itumbije ibikobwa byakubaka utasi tafu ubwira kabiri kabiri cyumva umwotsi tukubita bye bye shomaje bye bye bizungira usobonye ubwambure bye bye nitominations ibera uwanyonyuje ibicupa by'imbuto zihiye wakonoje nturi amvalere ntuzakirishe ibyo wamara pifla ni munani ca nzapfa nsize uwo dusa mashini kandi munsi y'umusore ngo ngereye isaha ya Allah isura z'ubwirasi kapfukiro neza njye
kugegera mugendera n'ubusure bw'ubugande mugatu wa bata nukwe mundimi zirwaye ebola ibiswa kunamafuwa y'ingurube umwanje uhinduka umwenge igitsina cy'umugore bagica amazi baririmba buryo titirense swati kunda mucupisha pridansi ndayitaramara abasirikare R&B nyinshi promotion mu busambanyi rap ni mudwani fas habaye iki bafite inzozi viagra zarenze igipimo bibaza iki bafite pizza z'ama ushobora kunsanga muri arena nagitwaza player preacher mfite nwa microphone nangu kuri sangre ni totoye jimitwe gusa idungu yanjye mpora hafi imbuto sinjugunya true rasta nditimba mu mufuko w'ishati amahirwe make wanofeshwa amashereka mukasi ukiri muto uzarya pa uhenge tsitako maze uhirwe cyane umeneka ijisho ubuzima ni indaya wayo imva ni umufariso ziba n'agahinda kambamo amaraso yanduye nahise nonura kewo sihiri nguheraho inkoti ishize kunda bapfuna gupfunda ipeso utarumva imande sos utera ijisho wirinde ibigumukira ubanje gupfundikira umwobo yeyeyo Thank you.